Wande tuyishimire mwaba mwene Ndererehe, Ndererehe ha Mihigo, Mihigo ya Rwabanda, Rwabanda rwa bari hafi, bari hafi bari hafi ba Binagana, Binagana mwene Butatwa. Turagumya tukagerenjura tukagera kuri Gihanga ngoma 100, Gihanga cyahanze u Rwanda. Nk'uko mubizi, mu mikurire ya muntu, guturuka muntu avutse, guturuka muntu abayeho, umuntu agira uburyo akura, agakura, hari igihe ageramo akagira ibyiyumvo bidasanzwe, yewe akaba yumva yabana cyangwa yashaka undi badahuje igitsina, bakagira undi mubano bagirana. Nyamuna nk'ubu ngubu mujya mubibona, turahura hano ku mashuri, tugahura mu nsengero, tugahura no ku mbuga nkoranyambaga, namwe murabizi. Ariko siko byari bimeze mu Rwanda rwo hambere. Munyemerere tugiye kubereka uko mu Rwanda rwo hambere byari bimeze. Ubundi mu Rwanda rwo hambere, mu Rwanda rwo hambere umwana yaravukaga, yabaga ari amashimwe, ubunyano bukaribwa, mu muryango bagakoma amashyi, impundu zikavuga, ababyeyi bagatakagara, abandi bana nabo bakaza guterura umwana, bikaba amashimwe. Umwana akitwa, imiryango ikabaho, imiryango ikabana, bagahana ibikatsi, bagahana ibikatsi, bakaba basanzwe babana mu muryango. Mu mibanire yabo rero, mu mibanire y'umuryango, umuryango warabanaga, bakaba inshuti. Yewe nk'uko uyu muryango muwubona, umuryango wabagaho nk'uko mubareba, bakaba basanzwe baganira, bakaba basanzwe ari inshuti. Bati nyamuna mfite umuhungu, umuhungu wanjye ni Rudasumbwa. Undi ati nanjye mfite umwari, nyamuna ni umwari koko, ni umwari umwaza umwanda. Ati ko bagejeje igihe, nyamuna wareka tukagira nk'uko mubibona, bakagira umugeni, bakagira gutya bakamwemeranywa, do yampaye. Nk'uko mubareba, umugeni bakamwemeranywa, yabaga ari ibibinde mashimwe, yabaga ari ukunguka amaboko, kandi kwaga ari ugukuza umuryango no kuremya umuryango. Nk'uko mubibona, umugeni bakamwemeranywa. Hanyuma yo kwemeranya umugeni, ntibyaciragaho, habagaho kugaruka, bakagaruka bagafata irembo, irembo iryo rembo rikingira inka, rigasohorwa umugeni. Nyamuna nk'uko irembo baga baryemeranyije, hanyuma bagarukaga gusaba umugeni. Nk'uko irembo twaryemeranyije umuryango wa runaka, uwo mugeni turamushaka, umugeni bakamusaba. Kandi abakobwa bacu murabizi b'i Rwanda, ntibamutumye inka, ntibamukobwa jana, ntibamusabaga gusa amatama masa ntasabira nk'igisigati, baranamukwaga. Hanyuma yo kumukwa rero, imiryango ikaba aho. Nyuma y'inkwano bararongoranyaga. Nyuma yo kurongoranya habagaho gutebutsa. Iyo umuryango w'umugabo iyo wicaraga, ukicara ukavuga uti nyamuna umuntu twasabye, ko twamusabye, kandi ko mubona amasaka yeze, ko mubona urutoki runihira, ni iki cyatubuza kujya kubibutsa abo twasabye bakaduhekera? Nyuma bazaga gutebutsa umugeni. Hanyuma yo gutebutsa yabaga akurikiyeho gushyingirwa. Gushyingirwa ni umuhango nyirizina wo kurongora. Muratwihanganira twiseguyeho kubera igihe, ntabwo ibyo byose byarondowe haruguru twabibagaragariye, ariko mwabyumvise. Nuko mbere yo kurongora rero, mbere y'ishyingirwa, yabaga ari imyiteguro ikomeye. Nk'uyu muryango mubona yabaga ari umuryango w'iwabo w'umuhungu, yabaga ari nka mbere y'iminsi 3 bitegura guhekerwa umugeni. Bakaba bari aho, bakaba bitegura, bakaba baganira, bari aho bahana umusore, bamubwira bati musore wanjye nyamuna dore iyo bigize, dore utegera hano ukagira, byagira gutya dore urakoma. Umugore yabigenza gutya, Dore ujye umuha igikoma, ntukamukomagure, bikagenda gutyo. Dore najya kubwira ibi, ujye umubwira ibi kugira ngo bize gukunda. Bakabaho. Si ibyo gusa, kuko habaga umwari, akaba umwari umwaza umwanda, akaba umwari w'isugi, isugi rwema nk'uko mumubona, akaba umwari mu muryango w'umuhungu wizewe, akaba ari isugi. Agatumwa kuzana imbazi kandi agatumwa no guca umwishywa. Ibyo nk'uko yabitumwe, nk'uko mumubona, agatumwa agatebuka nk'uko ari umwari, akaba umwari w'indashyikirwa, agatebuka, ibyo azanye akabiha umusore, akamubwira uti: "Nyamuna musore, dore musaza wanjye, ngibi, uyu ni umwishywa, izi ni imbazi." Hakaba umushumba rwoma, akaba umushumba nyirizina, akaba uziragira, akazikumira, akazishora, akanazicyura, akaba yinikije, akinikiza inka y'isugi. Inka y'isugi ni inka yabaga idagira inenge, inka itarapfusha. Ubwo wa mukobwa agafata za mbazi nk'uko mubibona, uko mubibona aha ngaha, iza mbazi akazivunga, akazikamurira umutobe wazo, akawukamurira muri ya mata yakamwe, yakamiwe mu cyatsi cy'isugi. Ayo mata bakayatereka. Kandi si aho gusa, kuko no mu muryango w'umukobwa nabo, nka mbere y'iminsi 3, nabo imyiteguro yabaga irimbanyije nk'uko mubibona aha ngaha. Uyu ni umuryango, aha ni iwabo w'umukobwa, uyu ni nyina, uyu ni nyirasenge. Bagakomakoma bati: "Mukobwa wacu, mwari wacu, dore uri umwari." Dore babigenza gutya: umugabo najya kubwira, ntugasimbuke, uramenye ujye uhita wemera. Bagakomakoma bati: "Ni gutya na gutya." Kandi si ibyo gusa, si ibyo bavugaga gusa, kuko habagaho n'ibyo bamukoreraga kugira ngo bimurinde. Bamurasagaga umukunde n'urugagara, bakabimurasaga, bakabimushyiraho. Ibyo bikazatuma akundwa mu muryango nk'uko mwabyumvise. N'umukunde agakundwa n'umugabo kandi agahama. Si umukunde gusa, kuko bamuhaga n'ubugari. Ubwo bugari bukaba ubugari bw'indibu. Izo ndibu zari imbuto zisharira cyane. Ibyo babimuhaga kugira ngo arye ibisharira, azabashe kwihangana, ajye yihanganira umugabo. Nyamuna umugabo najya agira gutya, dore ntugasimbuke, jya wihangana. Ibyo nicyo babikoreraga. Si ibyo gusa, bamurasagaga n'amase y'imvubu. Amaraso y'imvubu bayamurasagaga kugira ngo nazashyingirwa azahita abyara, nk'uko imvubu iyo ihanzwe n'ihwa ihita ita amase. Icyo nicyo babikoreraga kugira ngo nawe nazahandwa n'intuza azahite abyara. Nuko si ibyo gusa, kuko bamuhaga n'amata, bakamuha amata bati: "Nyamuna mwari wacu, ntawanga amata, haba mu gitondo, haba saa sita, haba nijoro, ntawanga amata." Ibyo bakabimukorera kumutoza. Nuko bagakana, bakagumya bamuhana. Ibyo bamukoreraga rero byamuteraga ubwoba. Urumva, kubona abantu bakuriwe bakubwira turamenya ujya ugira utya, bikamutera ubwoba, akagira ubwoba, yewe bikamutera n'amarangamutima, akaba yanarira. Umwari akarira, akarira koko kubera ubwoba, akarira. Kandi si ibyo gusa, mu muryango, umuryango yabaga yateranye, habaga harimo abandi bo mu muryango, bagakikira nyamuna nk'uko mubabona, bagakikira, bakagenda bakajya imbere, bagakomakoma, bagakomakoma dido nk'uko mubareba, bati: "Ihorere nyamuna, ihorere shenge," bati: "Ihorere." Ihorere mama, Bagakomakoma. Ihorere. Umukobwa akagumya akarira, akabibamba, akabibamba koko, kugera ubwo basaza be na se bagakomakoma, bakamuhonga impano di kugira ngo abyemere. Bamuhongaga impano, bakagira batya bati: "Umukobwa wacu, enda akira tugupfumbatize, ariko nyanga wemere. Emera koko." Bakamukido, bakamuhereza nyamuna, bakamuhereza, bakagumya bamuhoza. Bakagumya bamuhoza. Wemeye gukamisha Naruduhaye umwaka nyampinga. Byabaga ari ibirori, cyabaga ari igitaramo. Bagombaga no kuririmbira umugeni, bakaririmbira umugeni. Byabaga ari ibintu bidasanzwe mu muryango. Nyamara nk'uko mubabona, mubabona ukuntu umuryango yishimye. Nyirabayazana ninde umukuye mu rungano? Hanyuma y'ibyo rero, ntabwo byaga kurimbira umugeni gusa, kuko nk'uko twabivuze, baga barayibukiye, bavuze bati: "Nyabuna twariteguye, dore umuganda waruzuye, umusore wacu mwamuhekera, dore ubu turiteguye, umugeni twamwakira." Dore nk'uko mubibona, uyu ni umuryango, ukaba umuryango w'umusore, ukaba umuryango w'umusore. Bakaba bari mu rugo, bakaba biteguye, bikaba ibirori, bikaba ibintu bidasanzwe. Umuryango murabona ukuntu wishimye. Uyu ni umuryango w'umugabo, uyu ni umuryango w'iwabo w'umugabo. Babagaho umukobwa ubwe yabaga ari mu myiteguro iwabo, iwabo w'umusore nabo babaga biteguye, bikaba amashimwe. Sinzi niba mutabibona kamwenyu k'umuryango di witegura kwakira umugeni, akaba amatsiko akomeye, akaba amatsiko, bakaba biteguye umugeni. Umugeni iwabo w'umukobwa bagiraga gutya bagategura abasore, bakaba abasore b'imborokoro, yewe bagaheka umugeni, bakamuzana, bakamutebutsa. Kera bahekaga mu ngobyi di, nk'uko mubibona, bakaba bamuhetse, bakazana umugeni. Bangiza ubwo, nk'uko mubizi, ntawinjira mu rw'umugabo kwinjira mu rw'umupfakazi, barabanzaga bagategereza karibu. Nk'uko mubabona, uyu ni nyirabukwe w'umugeni, akaba nyina w'umukobwa, akabanza imbere. Murabizi bagira amatsiko, si mubazi? Ni ba mama baratubyaye, turabazi. Akabanza akaza kwirebera ako gasekedi, akamutikurura. Nk'uko mubona umuryango, akamutwikurura, akamugwa mu byano, akamuyambira, akamwumva, ati: "Mukazana wanjye, nasengeye umuhungu wanjye, naramusengeye pe, niriwe ku bipfukamiro ndamusengera." Umukazana n'uyu. Si ibyo gusa, kuko mu bikingi by'amarembo aho yahagararaga habaga baracukuye bagashyiramo urusyo. Urwo rusyo nirwo yabaga ahagaze hejuru. Ubwo nyirabukwe yafataga umwuko akamukoza ku gahanga, akaba ari ikimenyetso cy'uko amuhaye ikaze. Akamufata, agafata umukazana we, murabizi mama, akamutambutsa, akamukimbagirana koko, akamukimbagirana mpaka akagenda. Murabizi zitukwa amaguru. Akamwereka umusaza mukuru mu muryango, akamubwira ati: "Dawe, nguyu mukazana, dore uramubona." Uwo mukazana rero akicara ku bibero bya sebukwe, akahicara, akahakurwa nuko sebukwe yamuhagurutsaga, akamuhagurutsa, akamubwira uti: "Giririya, ririya ni ishyo ryanjye, ni ishyo ry'amariza, nyamuna ndakugabiye, dore nkugabiye iriya rusengo, y'urutobotobo, rusengo itoshye, iriya mutavu." Ati: "Ntuyireba?" Ati: "Iyi ndayikugabiye." Iyo nka ikitwa inka y'ibibero, ikaba inka y'uko sebukwe yashimye ibibero. Sebukwe ibibero yagabyumvishe nyamwe. Ubwo nyuma y'ibyo akamwereka umushyingira, akamubwira ati: "Nyabuna mushyingira, dore niwe wamurambagije, tumurambagiza twari turi kumwe, twaramushimye, twamushimye imico, twamushimye imigirire, yewe twamushimye n'ikibero, n'ikimenyimenyi twamuhaye inka y'ibibero." Sibyo? Umugeni bakamufata bakamwinjiza mu gitaramo. Umuryango wabaga utaramye nk'uko mubabona, wabaga ari umuryango wicaye mu gitaramo, bataramye, inzoga bari kunywa, amarwa banyweye, inkangaza banyweye, bakamwinjiza mu muryango, bati: "Mu muryango ngaha." Hanyuma y'ibyo ise w'umusore yahamagaraga umusore ati: "Nyamuna musore wanjye, dore cyo tambuka, igira hino, igira imbere, uzirongore." Agatambuka akigira imbere. Ubwo mushiki we nawe yabaga ari hafi abirebera aho hafi, n'umushyingira akaba hafi. Mushiki we akamuzanira wa mwishywa, akamuzanira akawumuhereza, ati: "Nyamuna musaza wanjye, bigaragaze." Uwo mwishywa akamwambika mu mutwe nk'ikimenyetso. Uwo mwishywa twawugereranya nk'impeta z'ubu, cyaga ari ikimenyetso cy'uko amufashe, amuhisemo. Si ibyo gusa, kuko basobekeranyaga n'amaguru, ibyo ni byo twita guhana imirundi. Akabanza akamwumva nawe ikibero di, yego. Yashimba nyamuna bakamuzanira aya mata, bakamureba imbazi y'amata, akayasoma, akayasoma, akajundika. Hanyuma yo kujundika akayambukira mu maso. Icyo cyabaga ari ikimenyetso, kikaba ikimenyetso cya burundu cy'uko murongoye, akaba yabaye umugabo. Ibyo agasohoka mu gitaramo agira ati: "Ndi umuhungu wa Nuza, nkaba mwene Nuza, ndakurongoye." Umuryango wacu rero turabona Nuza, tugira gutya, bikagira gutya, bikagira, akivuga di, agatonoma, abagiye mu bagabo mu bandi. Nuko ibyo rero byaberaga iwabo w'umuhungu. Aho ni iwabo w'umuhungu, aho abagabo no kujyana umugeni, bakamujyana muri wa mugano bashingiye wa musore, bakamuganisha aho twita mu rugo rushya muri iki gihe. Yego, wabaga ari umugano bashingiye umusore. Uwo musore yabaga yeze bigaragara. Agatambuka, umusaza we ntiyamujyaga kure, yaga muri hafi, ati: "Mushiki wanjye, imyaka 18 twabanye, ni imyaka 20, imyaka iyi n'iyi, ntabwo iyi myaka sinakurekura byoroshye gutyo, ndakwizirikaho pe, ndakwizirikaho." Akamwizirikaho nyamuna, muramubonamo hagati, ati: "Uramenye mushiki wanjye, ntiwapfa kumukoraho gutyo nubwo wamukiriye do." Byaba ngombwa akamuhonga impano, akamuhonga impano, umusore akayitegereza, yashima akamwenyura, akamuha ikiganza, akamubwira ati: "Ndabyemeye." Akareba mushiki we ati: "Mushiki wanjye, twarabanye, ariko rero nyamuna nawe urabizi, nyiri umuringi yaje utega akaboko, dore do akiri uwawe." Akabacamo hagati, kikaba ikimenyetso cy'uko noneho bashyingiranywe bya burundu. Ibyo byarangiraga, umusore yaragendaga mu muryango. Ubwo nyamuna yabaga arongoye, yabaga abaye umugabo, kandi yabaga yarakoye, inteko zose yabaga yaraziciyemo, kandi uwakoye akora aho ashaka. Nyamuna akagenda bakigira imbere, bakagira, bakareba uko babigira, bagakuramo na wa mwishywa, bakawuha umushyingira, bati: "Nyamuna jyana ibi." Ubundi bo bagasigara, bakajya mu mbere, barangiza bakiherera, bakagira ibyo bagira, bikagira nyuma y'amezi bigatanga umusaruro. Nyamuna ubu nibwo bukwe bwa kinyarwanda, ubu nibwo bukwe bwo hambere, ni uku bwagendaga. Murakoze, turabashimiye, muri imfura, muri intore, kandi ubwo butwari muzabihorane. Nyamirama tugira siroga, tukagira ikivugo: "Nyamirama turi indatwa." Nyamuna tuvuze ngo turi indatwa, nta kindi twarenzaho. Indatwa ntiduhigwa, ahubwo turabahiga. Tuhagaze hano kugira ngo tubahinyure, yego, n'abo batemera bazemera. Murakoze.